Bati umuhungu wanjye. Ijya mu kibuga, nshuti yanjye, arakubwiye saa sita kandi. Banze mbereke riri ya danje akasamutwe n'ubu n'urwego rwanjye. Ni muri konti Byiringiro Rage. Pa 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 pa, muhungu. Ndankondera abantu. Imeze bite, pa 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 Rage? Rage, imeze bite ariko, muhungu wanjye? Biracamuse ariko warabuze, bro. Ndahari bana. Muhagarare hamwe ba ase. Rage, wafashe ifoto ko ase kerukeri wadutayemo ifoto? Oya, ntago uvuga, Rage. Rage, vipi se? Ni sawa? Urasa neza cyane kabisa na bebe. Bebe noneho yitwa gute? Tuzi wa undi watweretse ngo nawe tumuzi. Bamwita Rage? Irihe rindi ni umuhungu? Come on. Ni sawa cyane kabisa. Rage ryonyine. Ntabwo tumukunda. Oya, Owen. Owen Rage. So Rage, kuri game ntabwo wagaragayeho, munganyije na ekipe ya Al Hilal, wari uri hanze. Ni game wabonye utse, wabonye ekipe muzayitera yaradukanze cyane. Al Iyi Hilal. Al Hilal. Urabona shampiyona muzayikandaho. Shampiyona ni yanyu. Polisi yariteretse. Cyane, 100%. Ni rwo rwego rwayo ubwo ngubu. Ariko Rage, twabonye utakinnye, byagenze bite ubundi tubwire? Ari suspend. Iyi match kuba utayikinnye bivuze iki kuri wowe? Cyane, akababaro. Ni akababaro. Ababaye cyane. Ni iki wabonye kuri ino Match match? mwese wifuza gukina. Ni ino match wabonye, wayibonye ute? Wumvaga nkawe nka Rage wari gukora iki kuri ino match, ha? Ako nabonye gufana. Gufana biragoye. Sinzi kubarenganya. Nibyo biryoha. Oya, sinzi kubarenganya abafana. Gute? Nibyo biryoha. Kandi nabonaga umuntu ari gukina nkavuga ati Ati kuki mwari no mu feri kabisa. Nagashatse kuvuga ko hari ibintu abagenzi bawe bakora ukabona. Nawe cyane. Ntabwo nari mbizi ariko nabibonye ku bibaho. Yes. Rage, ubutumwa ku bafana ba ekipe ya Polisi. Ndabakunda cyane. Urabakunda. Igikombe muzagitwara cy'umwaka? 100%. Byiringiro. Iyo Al Hilal abantu benshi bari bahabye cyangwa bavuga ati ikipe irakaze. Kuba Polisi yibonyeho rimwe ikipe yawe, Rage, byari bimeze gute? Wabonye ari ikipe ugerageje kudusesengura? Ari sinayivuga kuko urumva abakinnyi bohereje benshi muri ya kipe yabo y'igihugu. Urumva nta kintu cyinshi nabivugaho, ariko nyine byashoboka ko twatsinda, twanabarushije, sinzi niba mwabibonye. Benshi n'ubundi bishimiye rimwe Polisi ikuye hano. Wabonaga ari iryo cyangwa n'atatu yashobokaga? Okay, njyewe ku giti cyanjye nifuzaga amanota 3, ariko na rimwe rirahagije. Birahagije cyane, Rage. Rage, kuza kuri match na madamu n'abakobwa bawe babiri, ni ibintu Bivuze bimeze iki? gute? Famille ura expose cyane na uba wumva nta kibazo, eh? Namwe murabizi, mwabibonye se? Ni ibintu bimaze iminsi bivugwa se. Kari akamesaje watangaga? Ni message, ni message. Kuba Ubwo rero ubwo ese Rage, ntabwo bijya bihungabanya imibanire yawe na madamu kuba ku mbuga nkoranyambaga? Nabo bari kumwe Kandi cyane bari nuko agiye bari ku ruhande. Uza kunteranya. Oya, Rage yariteretse. Rage wariteretse, urwego rurazi. Ibyo muvuga ni ibyanyu. Yego. Kurikira twitege Polisi imeze gute ejo bundi watsinze igitego? Man of the match. Biba ari kurira, Rage muto. Twitege iki? Game itaha ni intsinzi. Tuzakina Musanze ndakeka ku cyumweru. Nyine abafana ba Polisi bazaza baje gutwara intsinzi. Rage, Kandi basezeranyije kabisa. Ben Musa ni umutoza umeze gute muri Polisi? Mbere Musa rero sinyamuvuga ibintu byinshi tu, kuko namwe ubwanyu murabibona. Cyane. Bitewe n'umwaka ushize n'ubu ngubu murabibona. Itandukanye murabibona, ni umutoza uzi gutuza ibintu byose, qualité zose arazifite. Yego. Asante, Rage. Urakoze cyane. Asante. Asante. Ametisi zera hanze yabyaye abametisi. Rage byari ametisi gusa.